Hashize igihe urwego rwunganiraga mu gucunga umutekano rwari ruzwi nka Local Defense rukuweho rusimbuzwa Dasso iyo inongererwa izindi nshingano. Ariko mu karere ka Huye bamwe mu bari muri Local Defense ngo babayeho nabi, bavuga ko bari mu bukene butaboruhiye, nyamara ngo hari amashyirahamwe bashyiragamo amafaranga bakira abakozi ariko ayo ngo ntacyo yigeze abamarira. Bavuga ko nk'abantu bitwaye neza mu kazi inzego bireba ngo zagakwiye kugira icyo zibaha cyabafasha kuva mu bukene bavuga ko barimo, nk'uko uyu abisobanura. Ni ukuvuga ngo twarakoraga igihe cyo guhembwa bakagukata amafaranga, tuza no kugura amamoto, amamoto akazaza akora mu muhanda. Uwitwa Frank wari umukuru wa Local Defense mu karere ka Huye, kugeza n'isaha ntago turamenya amafaranga yacu ahantu yahereye, nayo mamoto ahantu yahereye. Ni ukuvuga ngo ni ukwicara batubwira ngo amafaranga azaza mu mirenge, na n'ubu amafaranga ntiturayabona. Nta buzima, ni ukuvuga ngo n'iyi saha nta kazi n'ubu dufite, kandi urabona ko twishoboye ariko n'ubu nta kazi dufite. Nk'abantu bakoreye igihugu byibura niyo batubwira ati dore igihe cyanyu kirageze nimuhagarare, bari kutubwira ati nimwakire n'ako kantu, niyo bagenera n'ako kantu cyangwa bakatugenera n'inka n'ibyibura tukazisangira turi abantu babiri cyangwa batatu, ejo ikakubyara n'indi ikamubyarira, twari kuba twishimye tukavuga ko igihugu kidufashije nk'abantu dusezerewe. Kimwe na mugenzi we nawe ngo abayeho nabi kandi ngo afite imbaraga zo gukora, avuga ko yari umwana mwiza mu kazi ariko ngo asezererwa amara amasa, ngo uretse no kumuha inka kubwe ngo ahawe nibura n'ihini ngo yayiheraho akazamuka. Buzima bwabaye danje. Nukuri rwose twakunze kugira ubuzima bubi cyane, uretse yenda bimwe nakubwiye ko by'ukwihagararaho tukishakishiriza, nk'uko nguko nkajya mu isoko nkishakishiriza nkakuri ubibonye, ariko ubundi ubuzima nihaye. Nta kintu namba nahawe rwose, kandi nakoraga neza cyane, nakoresheje gukoresha ubwitonzi mu kazi igihe kinini cyane. Numva ko nibura umubyeyi rwose nk'uko yari yadushyizeho yadushyirishijemo tugakora akazi neza, cyangwa se bamwe bakagakora nabi, yenda twese nitwari tayari, ariko numva rwose yari kutugenera nk'akantu akavuga ati nishaka iba ari iyo nka, ariko muyisangire muri ba bimwe bibyarimo agafumbire anitenze imbere turebe ukuntu twa nibura niyo yaduhana nimva niyo nka yarorera, nibura akadushakira n'amahene angahe atatu, n'amahene atatu arahagije kugeza ku majyambere. Nk'ubu ngubu turatura abashomeri cyane rwose, ubu nta kintu turiho namba nyine uretse kwihagararaho nyine kwishakishiriza kubera tufite imbaraga nyine, ariko n'ubu ngubu tubonye imirimo yindi twayikora. Ubuyobozi bw'aka karere ka Huye buvuga ko muri rusange imikorere yaba bahoze muri Local Defense yagiriye akamaro igihugu ndetse baranabishimirwa, ariko nyuma yo gusimbuzwa urundi rwego aba ngo bagomba gusaba ubufasha n'inama bari mu makoperative kimwe nk'abandi baturage bose bagatera imbere, ariko ngo nta bundi bufasha bw'umwihariko bubagenewe, nk'uko bisobanurwa na Kayiranga Muzuka Eugene umuyobozi w'akarere ka Huye. Aba rero bajya gusezererwa muzi ko twabaye za certificate zishimye, ariko banasabwa kujya mu makoperative kimwe n'abandi banyarwanda. Abari mu makoperative leta igenda ifasha abantu batandukanye biciye mu zira programme zakora wigiri, nabo rero twakabaye tubashishikariza kujya muri izi gahunda kimwe n'abandi, ariko nta gahunda izaziri special yo kubafasha kugira ngo biteze imbere, bakaba binjirira muri gahunda ziriho n'ubundi zifasha abanyarwanda muri rusange. Ahubwo koperative zabo baba bazishyizeho nazo tukazitaho by'umwihariko, kuko bafite igikorwa baba bahuriyeho kandi nk'abantu bakoze umurimo uyu n'uyu. Nge numva ari cyo twazabakangurira. Kuba uru rwego rwa Local Defense rwarasimbujwe Dasso ndetse ikanongererwa ubushobozi n'inshingano, bamwe mu bari muri Local Defense bavuga ko nabo bari kubishobora iyo baza kubihabwa, gusa benshi muri bo ngo ubu ni abanyerundu nubwo batanyurwa nako bakageranyije n'aka Dasso. Gusa bibaye ari ukuri ko aba bo mu karere ka Huye bari bafite ahantu bashyiraga amafaranga yashoboraga kugira icyo bamarira mu gihe nk'iki batakiri mu kazi, byaba ari akazi k'inzego zibishinzwe mu gukurikirana abanyereje aya mafaranga yagakwiriye kubahembura. Fulgence Kizuera, Royal TV.